Ciao, Tanzisa. Munsi umunezero. Nkuko bari babwiye nitwa Mico Dan, nakaba mvuye mu itorero ryo muri Cave. Icyigisho cy'uyu munsi kivuga ngo ukuri kuzababatura. Yesu yaravuze ati: "Niba muguma mu ijambo ryanjye, muri abigishwa banjye nyakuri. Muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura." Ibyo biboneka muri Yohana igice cya 8 umurongo wa 31 kugeza ku wa 32. Ese ukuri kuzabatura abantu mu buhe buryo? Dusenge. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye kuba dushoboje guteranira mu nzu yawe, izina ryawe ryubahwe. Data mwiza, uduhe gutega amatwi ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe ari ukuri kandi uko kuri niko kuzatubatura. Ngaho bana natwe muri gahunda z'uyu munsi zose mu izina rya Yesu, amen. Mureke twumve iki gitekerezo. Ukuri gutuma ugira ingeso nziza. Umugabo umwe yagiye kureba umupastori we aramubaza ati: "Pastor, mfite ingeso mbi nyinshi cyane kandi zitandukanye. Ni iyihe muri zo ngomba kubanzirizaho kureka?" Pastor aramusubiza ati: "Ingeso mbi iyo ugomba kureka mbere ya zose ni iyo kubeshya. Ujye uvugisha ukuri buri gihe no mu bintu byose." Uyu mugabo afata umwanzuro wo kuvuga ukuri buri gihe kandi ibikorwa byose akora akaza kubibwira pastoru. Muri iryo joro uwo mugabo ashaka kujya kwiba. Mbere y'uko agenda aratekereza ati: "Niyemeje kuvuga ukuri. None se ejo pastoro nambaza aho nari ndi nzamubwira iki? Ese nzamubwira ko nagiye kwiba?" "Oya, sinayivuga kuko mubwiye ko nari nagiye kwiba, abantu bose bazayimenya, banyange, banyite umujura. Kandi niyemeje kuvuga ukuri. Kuri izo mpamvu rero ntabwo nzongera kwiba." Umunsi ukurikiyeho wa mugabo yumva ashaka kunywa inzoga. Igihe yari agiye kuyinywa aribaza ati: "Nzabwira iki pastoro? Nimvuga ko nanyoye inzoga azanca mu itorero n'abandi bose banyange. Kandi niyemeje kuvuga ukuri. Rero sinzongera kunywa inzoga." Bityo yashakaga gukora ikintu kibi, yibukaga ko yasezeranye kuvuga ukuri. Nuko ingeso ze mbi zose agenda zivaho aba umuntu mwiza ubohotse. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ukuri kuzababatura. Abantu benshi bibwira ko bafite umudendezo kandi ntawo. Nk'uko amagambo ari haruguru yavuzwe na Yesu Kristo abigaragaza. Ukuri niko konyine gushobora kutubatura, kukaduha umudendezo. Ariko se uko kuri ni ukuhe? Ese ni ukuri muri rusange cyangwa ni ukundi kuri kwihariye? Yesu yatanze igisubizo cyumvikana neza. Yaravuze ati: "Niba muguma mu ijambo ryanjye, muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura." Ijambo rya Yesu ni ukuvuga inyigisho ze riboneka muri Bibiliya. Igihe Yesu yavugaga ati ukuri niko kuzababatura, yerekezaga mbere na mbere ku gikorwa cyo kuvana abantu mu bubata bw'icyaha n'urupfu. Icyakora kumenya ukuri ku byerekeye ijambo ry'Imana bitubatura mu bintu bitandukanye. Imwe mu mpamvu yatumye Yesu aza ku isi ni ugutangariza imbohe ye ko zibohowe. Izo mbohe ni abantu bose bari mu bubata bw'imyizerere y'ikinyoma. Inyigisho za Yesu nk'uko ziboneka muri Bibiliya zigenda zibatura abantu uko bwije n'uko bukeye. Twiringiye rwose ko ukuri ko muri Bibiliya kuzatubatura burundu. Babyeyi bacu, bakuru banjye, namwe bana bagenzi banjye, mureke dushishikazwe no kugendera mu kuri kw'ijambo ry'Imana, kuko ariho tuzabonera umudendezo, tukava mu bubata bw'icyaha. Mukomeze kugira isabato nziza.